nongeye kubasuhuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi abo tumaranye ibyumweru birindwi tuganira ku mahoro no gukunda. Nshimishijwe no gusoza iyi gahunda y'ibiganiro birindwi uyu munsi. Bamwe muri mwe bemeye ko dukomezanya gahunda n'abashyiriyeho urwego ruzaduhuza rwitwa inama y'amahoro no gukunda igihugu muri demokarasi, mu gifaransa Conseil pour l'action pacifique et le patriotisme vision 2024, mu cyongereza Council for Peaceful Action and Patriotism. Iyo nama izahuza abantu bose bashyigikiye umunyapolitiki wigenga, tutitaye ku mashyaka baba barimo cyangwa se kuba amashyaka babarizwamo. Ku buyobozi bw'iyo nama hari abantu 6 baturuka mu ntara 5 z'u Rwanda na diaspora. Tukazahura kenshi kwigira hamwe ibibazo n'ibisubizo by'iterambere mu Rwanda, tukazajya dushobora itangazo n'imibare n'ibitekerezo. Tukaziga n'uburyo kandi twashyira mu bikorwa bimwe mu byo tuba dutangaho ibitekerezo, cyane cyane mu gushakira abanyarwanda umurimo. Muzi ko n'abatangaje kenshi ko ufite ubushobozi n'ubushake bwo gutanga umusanzu muri urwo rwego mu kunga ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no gusaranganya ubukungu bw'abanyarwanda. Icy'ingenzi mu bigamijwe ni uko kugeza muri 2024 abiyita abanyapolitiki bakorera mu mashyaka yashinzwe mu mahanga cyangwa mu mitwe yitwaje intwaro bazaba barabonye ibisubizo byose ibibazo byabo. Barabonye amashyaka yo gukoreramo yemewe mu gihugu, abatayabonye bose niyemeje kubabera umuvugizi. Abandi bazabe barashyize intwaro hasi, barashinja inkota mu bwubatsi, abifuza kuguma mu gisirikare barangijwe mu ngabo, ku buryo umutwe w'ingabo z'igihugu uzaba ukwisukirwa mu karere u Rwanda rurimo muri 2024. Byaba bimaze iki gukoresha amatora imbunda zikugira mu matwi? Tuzaharanira ko amashyaka yemewe mu Rwanda ashakisha abarwanashyaka hanze, kandi umunyarwanda wifuza kuva mu mahanga aje gushyigikira mu Rwanda cyangwa se guharanira imyanya mu mashyaka ari mu Rwanda cyangwa mu buyobozi bw'igihugu ubwo ari bwo bwose abyoroherezwa akabona ibyangombwa byose. Nta mpamvu kuba muri Amerika idafite amashyaka y'irwanya akorera mu Rwanda, nta mpamvu u Rwanda rwagira amashyaka arurwanya akorera muri Amerika n'urugero rutandukanye. Nuko rero igihugu cy'u Rwanda ntikigomba kuba agatorero kabita abanyapolitiki barangwa no gusuzugura abandi ngo baduhoye gusa ko ukorera mu Rwanda. Bashaka guhati ya kabiri ntigikorwa n'abazungu, gikorwa na bene wabo. Abanyarwanda bamaze gusiga agatwe mu bushukanyi bw'abakorera mu mahanga ntibagira ingano, igomba guhagarara. Nibwo agaciro turimo kubakiraho kazakomeza gushinga imizi, ibimaze kubakwa ntibisubire inyuma. Imirimo y'iyo nama izatangirizwa mu Rwanda, ni nabwo abagize komite yayo izabamenyesha n'ubuyobozi bukamenyeshwa, maze mwese nkaba mbashimiye abazadufasha muri uwo murimo. Imana nayo izadufasha. Murakoze.